Vogano veniti vuga, corando veniti cora, dorita chanti corera, nionamwe ya wagabo. Dorita chutwe koreye, nionamwe yorunyero. Umusanzu umugabo, nionamwe yorunyero, muruhame rwabagabo, nyobi nkongi umuriro. Sanzu umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo nyuma inkongi y'umuriro. Harabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyohe sukuneka. Harabajya baduseka bagakeka twabireka gukaranga sukureka uburyohe sukuneka. Amati kunurugomo. Mukomere cyane ni umukunzi wanyu Mako, ntabwo nshaka kubatindira kandi hano buracyeye saa 6:30 za mu gitondo hano muri Houston, Texas ku itariki ya 4/12/2021. Ndagira ngo rero nkubite mbanguranya, ntabwo nshaka gutinda, mfite byinshi cyane ngomba gukora, mfite byinshi cyane ndi gutegura, ariko kandi kuko nabibabwiye iki kiganiro kugisiba numva ni ibibazo kuri jyewe. Ntabwo nza kubatindira uyu munsi, usibye ko uyu munsi mbafitiye ubutumwa abantu bakunda kwibaza ese magakora ibiki binini biki, ariko hari abandi bantu bafite akazi katoroshye rwose. Reka mpere kuri uyu mubyeyi, ni umubyeyi, uyu mubyeyi yaherereye mu kundi mugabane, ntabwo ari hano muri Amerika, ntabwo ari muri Afurika, ariko we icyifuzo cye aragira ati, jyewe ku rusengero nsengeraho nkurikije ikiganiro watanze hirya y'ejo cy'ibijyanye n'amasengero cyangwa se kwemera, hari abantu dufite amafaranga hano aho dusengera iwacu, wenda kwingize ngo unshakire abantu nk'uko wabivuze ko nk'uko bivugwa ko kandi ubyemera ko uri preview cyangwa ugushaka abantu babandi barwaye abakene bamwe ba mu myobo kabona n'izo mpunzi ziri mu mashyamba, abo bantu ndabakeneye munyohereze liste kugira ngo aba bantu bafashwe, dufite amafaranga yo kubafasha ariko yansabye byibura abantu 20. Ubwo rero urumva ko iki ni ikibazo cya guverinoma, ariko kandi mbifitemo umwihariko kubera ko abo bantu barahari, bari muri Cyangugu barahari, abo bantu bo muri Cyangugu ndabatabaje rwose guhera muri Runyabuna kugeza hariya ku mugezi mu Kirimbi. Abo bantu rwose mwumve ko mukenewe, abandi kuva mu Kirambo ukagira ku Kanjongo, munshakiremo abo bantu byibura turebe uwo murenge waba ukennye kurusha iyindi, umurenge ufite ibibazo kurusha iyindi. Kuva mu Kanjongo ukageza mu Bweyeye, kuva mu Bweyeye ukageza Imururu, abo bantu rero mubashakishe kugira ngo uyu mubyeyi rwose ahaherere aravuga ati, twebwe ku rusengero wacu dufite amafaranga ariko ntacyo dufite akora. None ndifuza abantu babandi baheze mu nzu kubera uburwayi, kubera ubukene, abo bantu ndashakamo abantu 20. Kugitekerezo cyangira numvaga byakabaye byiza niba hari umurenge warusha abandi ubutindi, ntabwo ndi kuvuga ko ari ubutindi bw'ubugome bivugitse ukundi kuntu, umurenge ukennye kurusha yindi cyangwa umurenge ufite abarwayi benshi cyane, abo bantu rero barashakishwa. Icyo ngereyeho rwose ubutumwa nkaba nabuhawe kuri audio n'umuvandimwe ufite code 8-1-9-0-6. Impamvu ubutumwa nahise mutanga kuri audio nk'uko yabitanze, ndi kugira ikibazo cya tekinike noneho ngasanga amajwi wenda se ntasohotse neza, bibaye ngombwa ariko ngomba kubyivugira mbere yuko wenda se naza gukina audio ntiyemere. Ikindi kintu rero nkurikijeho ni umuvandimwe ufite 8-1-7-6-6. NC yambwiye ati, jyewe rwose nyohereza adresse nk'uko nabimubwiye, karenda mwani adresse nyitanga
ari uko witeguye guhita wohereza aya mafaranga kuri nimero nguhayeho ntabwo inimero itinda bigupfanya iminota 30 bwo binsaba ko ya nimero nyihindura nka guhereza indi ubwo rero nkuko yabivuze yagiye arashaka amafaranga arambwira ati gye buryo nzikohereza aho n'uburyo bwa Western Union rero kubera ko ndashobora kwiringira umuntu wari wese ko hari aba murabizi nyine dukorana amakenga umuntu ashobora kwinjira ati rero mpereza ya nimero noheze kuri Western Union niba ari muri Mozambique ngiye nifate ya mafaranga aho kugira ngo bigende uko akajya kuri Western Union ahubwo umuntu bagahita bamwiciraho ngaho murabizi mwese ibi rero kubera impamvu zanjye bwite Western Union ubu namaze kwishyira muri telefone yanjye uri nashaka bari amadolari atatu ayo kuyohereza niba guca 6 ubwo biragusaba 9 kuko kuri gyewe nta kibazo nagira cyo kuvuga ngo kwakira amafaranga no angezo mpita mbibona kandi nundi wese ashobora ku downloadinga Western Union app muri telefone ye ubundi akajya bikoraho ngo wenda suka bihuza ni karita yawe ya telefone ukaba karita yawe ya banki ukaba wakwakira amafaranga ukanayohereza udahagurutse ahure ibyo birashoboka ikindi kintu rero uyu mubyeyi uyu muvandimwe yagize ati gyewe narababwiye ko uyu muntu ari muri Gambia yavuze ati noneho ndakoresha Western Union namuhaye amazina yanjye ndamubwira nti wohereze kuri gyewe akaba yemeye kohereza amasefa 50,000 ntabwo nzi uko avunja ariko uko yaba ari kose aramaze uyu muvandimwe rero mumpera amashyi kandi mwumve ko hari abantu bari kwitanga undi muntu rero nawe ni 8814188 TCW we amafaranga ye rwose ndagira ngo mbabwire ko abantu bohereje kuri West Union urunuru papuro rwa West Union si bizi namurubona urunuru umwe urunuru rwa kabiri zine MTCN number uru no rwa gatatu mfite enye hano izo ntarajya kurebera ntimugire ngo ni ikibazo abantu ro bamenye ko impapuro zabo rwose ndazifite uzi ko yohereje kuri MTCN number herwa na 18263 4639 ndi kuvuga imibare ine ya nyuma akaza 2853 akaza 695 ati kutweretse ibyo gusa se ibindi byose bahora bohereza byagiye abandi boreje kuri cash app amafaranga yabo rwose yangezeho direct kandi amafaranga narayohereje abandi banyuje amafaranga kuri PayPal mfite amafaranga ari kuri konti ya PayPal arahari mfite amafaranga PayPal Western Union cash app na Zelle nabohereje amafaranga kuri konti nabahaye mwumve ko amafaranga ntawe yagiye ndatinze rero cyane nshimira abantu bose bitangiye igikorwa kandi bagihagurukiye hakaba ari n'undi muvandimwe rwose wambwiye ati giye muri weekend ndaza kugira ikintu nkora wanyandikiye kuri Signal ndetse uranambwira uti kuri ntuza yawe kuri ya ke ya YouTube channel yawe nta butumwa buriho wenda se ibyo ushaka ndabyumva ariko titre nubwo ntarayishyiraho hariya nibitekerezo byamako ariko hariya hejuru kuri waramark hari Marco Joker ntabwo nigeze rero nyihereza titre kubera ko nayikoze ndi ku uploading indirimbo ariko ubu hari ibintu byinshi cyane ndibuze guhindura kuri ya shene ariko ntabwo biri buze guhindura ikirango cy'amako ntabwo biri buze guhindura iriya foto muzi impamvu iriya foto nayishyizeho no igihe bashaka gushimuta idamanje cyangwa kumwica bavuze bamuburi icyaha bafata ifoto ye barayihindanya bayigira ukundi kuntu bamuherezi ya foto rero ngo ukundi ko umuhutu kazi asa ntimugire ngo iriya foto nayishyizeho kubera ko ariyo nziza cyane oya ntabwo ari ku idamanje asa bamaze gufarisifia iriya foto ye bakayigira kuri bakayi bashaka kumutesha agaciro gye nahise nyitorera ndavuga nti ngwino mu dukazi wacu ubwo rero nibyo njya mbwira abantu UFPR kwanze waba uri umututsi waba uri umuki waba uri umuhima waba uri igiki ububaye umuhutu urwango yanga umuhutu ni rwikwanga muri make rero ntabwo ndi batindire cyane murakoze mwumvise ibitekerezo by'abantu ndagira ngo rero mukubasezeraho
kandi umuntu wese uzi ko anshobora kuba ntaramuhereza code ye agire vuba ansabe code ko code ndazifite n'amazina yanyu mbanya afite umuntu waba uzi ko twatwaraganiriye gusa tugahana za message ariko ntibagirwa kuguha code yawe rwose umbwira ariko ninsanga kubera ko iyo nkwanditse code mitanyandika iyo nsanze nari kohereje ukayibura wo kaba warayitaye ku ikosa ryawe ntabwo nguhereza indi kuko iyo code ntabwo isangirwa ntabwo ari code yo kugira yo gukoresha amahano nababwire impungenge mfite kubijyanye na West Union ko nta muntu nshobora kwemera ngo ohereza amafaranga kuri West Union uko yaba ari kose yanyohereze gihe nta kibazo mfite ariko kugwereza amafaranga umuntu yajya gutora amafaranga tukamubura icyo ni ikibazo West Union binyohereze ndabyikorera none uje nyohereza kuri uwo muntu aho waburi hose ku isi nzi ko West Union ikora murakoze rero reka mbasezeze ubutumwa bw'uyu mushiki wanje mu butega matwi mu bwumve kuko we icyifuzo afite no gufasha abo bantu guverinoma rero yumve ko hari abantu bayitayeho ariko binyuze kwa mako ubwo rero mugira amahoro y'Imana musigire mwumva iyi audio mwumve ubutumwa bw'uyu mubyeyi aravuga ati iwacu aho nsengera dufite amafaranga yapfuye ubusa hari ibyatsi n'ibyondo by'amafaranga saba rero reka mbasigire ubutumwa ubundi nanjye nahejo mu kindi kiganiro n'ibishobozwa ko fite byinshi cyane byo gukora bye Thank you.